Ndabasuhuje cyane abantu bakunda kunkurikira cyane, wa mukobwa wanyu mukunda muri benshi, Byukusenge Aline. Mbasuhuje cyane kandi mbararikira kuri uyu murongo mukunda gukurikirana buri munsi wa Aline Official TV. Imana ibahereze umugisha cyane. Nk'uko nabibasezeranyije rero, nabasezeranyije kuzabazanira abakozi b'Imana benshi, abakozi b'Imana mukunda, kandi mbashimiye yuko mukunda abakozi b'Imana nk'uko mbakunda. Imana ibamere umugisha cyane. Rero impamvu ndi guseka, nishwe ni ukuri, reka mbabwize ukuri, nishwe n'ibyishimo, ibyishimo benda kunyica. Ngiye kubakirira umuhanuzi w'Imana, ntabwo ndamuvuga mu izina, murabizi neza ko mbakunda. Navuze yuko nzabazanira abantu bose. Werutse hano havuye Mutuyi, muramukunda nawe. Ayu we ni ubwa mbere, amavuta ye rwose pe, Imana imuhe umugisha cyane. Ndamushimiye kandi nshimiye Imana mbikuye ku mutima kuko yemeye ko twicaza hano kandi turi kumwe nawe. Imana ibamere umugisha cyane. Ndamwakiriye, yabibwira amazina ye. Iraguha Emmanuel, aho bita uwo bita Gasongo. Imana yo mu ijuru iduhana umugisha rimwe. Abe nari ntegereje ka kantu uvuge nk'umugabo ngo akabarashi. Mugahunga kabarashi, Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Ni byiza cyane, Imana ishimwe cyane. Yewe, ndavuga ati agahunga k'abarashi iyo kwandi harya. Kwa Rukara wishe. Abantu muzi Rukara wishe umuzungu, aha niyo batuye. Niyo mpamvu nyine muri kumva amaseka yanyishe kubera ko mubazaniye. Imana ibamere mugisha cyane. Amen. Uyu muhanuzi, wenda nkinjira mu buryo bw'ibi bintu by'umwuka, ndakeka asa nk'aho ari we wambyaje Umwuka Wera. Amen. Kwa ntuza, kwa Nyirakarire. Ubyibuka? Mm. Ndakeka ni we wambyaje Umwuka Wera. Uyu ni papa mu buryo bw'umwuka kandi arananduta, muri kubibona mwese. Abantu, Imana ibamere umugisha cyane. Amen. Ndamukunda cyane kandi ndamwubaha. Amen. Buriya umuntu ukunda umwubaha, kubaha umuntu ni byiza cyane. Amen. Rero ndamukunda by'umwihariko, ni nayo mpamvu nashatse kumugaragaza kuri iyi channel yanjye Aline Official. Imana ibahe umugisha cyane. Turakwakiriye cyane, wumve wisanzuye. Iyi ni channel, umwana wawe waramubyaye none arakuze, yateye iyindi ntambwe. Amen. Rero nashakaga kubereka ko hari buriya imirimo ukorera mu isi niyo ugenda ugatera intambwe ikagusanga imbere, Amen. ukongera ugatera intambwe ikagusanga imbere. Amen. Niyo mpamvu ntabwo ari ukwirata, nta nubwo ari ukukwiratana, ariko ndamaze kuba nkwiratanye nyine, abantu bihangane. Imana iguhe umugisha. Rero impamvu mwiratanye ni uko mwubaha. Nkaba ndi gushishikariza abantu, nukorera umuntu icyiza, kabone niyo atakwishyura icyiza, ariko ndagira ngo nkubwire ngo niyo atakwishyura ikintu cyiza, we nubwo atakwishyura, imbere yawe uzahasanga abantu bazakugirira neza. Amen. Imana igushyigikire cyane kandi Imana ikumere umugisha. Amen. Rero ndakwakiriye, wumve wisanzuye kuri channel y'umwana wawe, y'umukobwa wawe. Imana ibamere umugisha cyane. Ndakwakiriye mu ijambo ry'Imana, nabo ubumvishe ukuntu Yesu agira neza. Amen. Imana iguhe umugisha. Reka tubanze dusenge kugira ngo Imana ibane natwe. Amen. Mana, turagushimye, Imana turaguhimbaje. ishimwe. Urakoze. Umukozi w'umuhanga, Uri Imana uravuga yacu. bikaba, wategeka bigakomera. Ijambo wivugiye ubwawe, waravuze ngo Hallelujah. ntabwo uzigera uduhana kandi ntuzadusiga. Izina Amen. ryawe nirihabwe icubahiro. Hallelujah. Muri aka kanya ntabwo wadusize, nta nubwo waduhanye, Amen. ahubwo birarambwiye ngo haracyari ibyiringiro ko igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka. Amen. Bishatse kuvuga ngo nubwo twebwe ubwacu dutakaza ibyiringiro, ariko wowe uba uri iruhande rwacu. Hallelujah. Ijambo rirambwira ngo iyaba Uwiteka atari we ari mu ruhande rwacu, bw'ababisha bacu baduhagurukiraga baba baratumije bunguri. Amen. Byo kudukura muri uyu mwanya byari byinshi, Hallelujah. ariko warakoze ubwo wahabaye. Amen. Icyubahiro ni kibe cyawe. Amen. Nyemerera mwakire mu ijambo ryawe. Hallelujah. Nyemerera Uwiteka, ntabwo dusengeye ijambo, ahubwo wowe ubwe namusengeye Hallelujah. kugira ngo umukozi ikara ku munwa, Amen. yasame wivugire, Hallelujah. umukoreshe iby'ubutwari. Amen. Ntabwo yamenya ibirahaza isi yose. Ndabizi ko Uwiteka Abanyamerika bazankurikirana, abo Hallelujah, hanze bazankurikirana, hallelujah, Aburayi bazankurikirana, Amen. Uwiteka Bujumbura bazankurikirana. Hallelujah. Nyemerera, ntabwo yamenya imitima yabo icyo ishongeye, Amen. ariko. Wowe ubasha kureba ikiri mu mutima wabo. Amen. Niyo mpamvu mwinginze kugira ngo mushyiremo ikiraduhaza kuko uri Imana. Amen. Kandi uduhereze kunyurwa kuko uri Imana, n'ijambo rya mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Imana iguhe umugisha. Imana ishimwe. Kandi Imana ibane natwe. Amen. Tugiye kuririmbana umuririmbyi wa 99 mu ndirimbo z'agakiza, Amen. uvuga ngo: "Nshaka kugukurikira buri munsi, Mwami Yesu." Yego, amen. Nshatse kugukurikira buri munsi, Mwami Yesu, mu gihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro, ubwo watubanjirije tuje tugukurikiye, tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu ijuru. Ubwo rero ubwo watubanjirije tuje tugukurikiye, tuzi rwose kuri hafi yo kuko wayimenyeshe, ahubwo umurimo wanjye nuwo kugukurikira Yesu, no gukomeza iyo nzira nk'uko wayimenyesheje mu gihe hagize icaza kikanesha inzira yawe, cyangwa rero cyangwa kikanemerera muri urwo rugendo mfite, uzaze. Uzaze uca uwo mugozi, uzaba umbosha umutima, nezezwa no kubohorwa, nkabona uko ngukorera. Uzaze. Uzaze uca uwo mugozi, uzaba umbosha umutima, nezezwa no kubohorwa, nkabona uko ngukorera. Urandinde, urandinde, Mwami Yesu, ntunganyirize imigambi, niba naniwe urugendo, uzanyibutsa urukundo. Uti ngwino. Uti ngwino mwana wanjye. Hasigaye. Hasigaye umwanya muto. Ukazahozwa ibyo byose ugeze iwanjye mu ijuru. Uti ngwino. Uti ngwino mwana wanjye, hasigaye umwanya muto, ukazahozwa ibyo byose ugeze iwanjye mu Uti ngwino mwana wanjye. Uti ngwino mwana wanjye, hasigaye umwanya muto, ukazahozwa ibyo byose ugeze iwanjye mu ijuru, mu gihe hagize icaza kikanesha inzira yawe, cyangwa kikandemerera muri urwo rugendo mfite, uzaze. Uzaze uca uwo mugozi, uzaba umbosha umutima, nezezwa no kubohorwa, nkabona uko ngukorera. Uzaze uca uwo mugozi. Uzaze uca uwo mugozi, uzaba umbosha umutima, nezezwa no kubohorwa, nkabona uko ngukorera. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Dushimiye Imana Data. Amen. Dushimiye uyu mubyeyi wacu Imana Yesu. ishimwe. Haleluya, haleluya. Amen. Aravuze ku gitero ca mbere, aravuze ngo: "Nshaka kugukurikira." Nshaka kugukurikira buri Buri munsi, munsi, Mwami buri Yesu. munsi, Mwami Yesu. Ni buri Buri munsi. munsi. Amen. Mwami Yesu, mu gihe c'umunezero ndetse no mu mubabaro. Amen. Mu gihe c'umunezero ndetse no mu mubabaro. No mu mubabaro. Utegetswe gukurikira Uwiteka. Uwiteka. Sema haleluya. Amen. Dushimiye Imana yuko uru rugendo yarudutangirije, yarangiza akavuga ngo nawe Aline yikumukurikire, nawe Gasongo mukurikire. Yimukurikire. Sema haleluya. Amen. Muri make, wabonye utabonye, kurikira Uwiteka. Amen. Muri make, wariye utariye, kurikira Uwiteka. Kurikira Uwiteka. Shaka kugukurikira Kugukurikira buri munsi, Buri Mwami munsi, Yesu, Mwami Yesu. mu gihe c'umunezero ndetse no mu mubabaro. Mubabaro. Ariko avuga akantu kamwe, aravuga ngo ubwo watubanjirije, Ubwo watubanjirije. Ubwo watubanjirije. Ni ukuvuga ngo Yesu niwe Imana wabanjije uru ishimwe. rugendo. Yatangije urugendo, Amen. natwe turi kunyura mu nzira Mu nzira yagize gute? yanyuzemo. Yanyuzemo. Amen. Shaka gukukurikira buri munsi, Mwami Yesu, mu haleluya, Amen. buri munsi, Mwami Yesu, mu gihe hagize icyago. Sema haleluya. Amen. Shaka kugukurikira buri munsi, Buri Mwami Yesu. munsi, Mwami Yesu. Amen. Amen. Shaka kugukurikira buri munsi, Mwami Buri Yesu, munsi. mu gihe hagize Mu gihe icyago. hagize icyaza. Igitero cya gatatu, mu gihe hagize icyago kikanesha inzira Kikanesha yawe, inzira yawe, cyangwa kikandemerera cyangwa kikandemerera muri uru rugendo, muri uru rugendo, uzaza uca uwo mugozi. Umugozi. Imana igucira umugozi. Amen. Waba ufite umugozi w'amadeni, waba ufite umugozi w'uburwayi, waba ufite umugozi wo kubura urubyaro, waba ufite umugozi wo Mugozi. kubura ibyo kurya, Umugozi. waba ufite umugozi, Haleluya. haleluya, Imana wo ishimwe. kwangwa n'inshuti n'abavandimwe. Ariko Yesu aravuze ngo Umugozi. uzaza ucira uwo Uzica mugozi. umugozi. Nigucira umugozi, uzabohoka. Nigucira umugozi, hari icyo Haleluya, uzageraho. Imana ishimwe. Nigucira umugozi, Mana, ngo hari icyo uce uzafata. umugozi. Nigucira umugozi, umugozi. uzacuruza byemere. Ca umugozi w'ubukene. Imana igucira Haleluya, umugozi. Imana Nigucira ishimwe. umugozi, Imana uzashaka ishimwe. n'abandi. Imana Nigucira ishimwe. umugozi, Nica haleluya, umugozi. haleluya, Amen. abasore Imana izabaha. Nigucira umugozi, Imana ica umugozi. izasobanura ibidasobanutse. Imana nigucira umugozi, Haleluya, Imana uzahinga ishimwe. byemere. Nigucira Imana umugozi, ica umugozi. uzorora byemere. Imana ica Imana igucire umugozi. Ca umugozi. umugozi udatuma Imana gufate. igucira umugozi. Ica umugozi Nigucira utubuza umugozi, gufata. ni uzacuruza Umugozi, byemere, uca umugozi. watangirira no kuri zeru. Haleluya, Imana yo haleluya, yaguciriye Imana umugozi, ishimwe. ugacuruza inyanya bikemera, ugacuruza n'intoryi bikemera, Imana ica kubera yuko umugozi. yaguciriye Haleluya, umugozi. Imana igucira umugozi. Imana ica umugozi ku Haleluya, buzima haleluya. bwanjye. Imana igucira umugozi. Haleluya. Wewe uri kuri iyi channel, Imana igucira umugozi. Imana ica Waba uri umugozi. hanze, haleluya, haleluya, Amen. Imana igucira Imana umugozi. ica umugozi. Ku bantu bari kukugenza, Imana igucira umugozi. Imana ica Ku bantu bari umugozi. kukurwanya, Amen. Imana igucira umugozi. Amen. Kano kanya Imana iravuze ngo ije guca umugozi. Ije guca Imanuwe no guca Haleluya, umugozi. Imana ishimwe. Uzabobosha umutima, Imana uzabobosha ishimwe. ibyawe, Haleluya. unezezwe no kubohorwa, ubone uko ukorera Uwiteka. Haleluya. Burya wabohotse wakorera Uwiteka, Amen. wabohotse wahanura bikemera, Haleluya, wabohotse. Haleluya, haleluya, Amen. wasenga bikemera, wabohotse uvuga ijambo bikemera, wabohotse ibintu Wabohotse. byose biremera. Amen. Yesu atugirire neza. Amen. Imana igucire iki? Imana ica umugozi. Wewe uri kuri iyi channel, mwifurije kugira ngo Imana Imana igucire ice umugozi. umugozi. Amen. Nimara guca umugozi, izakubohora. Imana ibanze ice Nimara umugozi. kukubohora, uzanezerwa, ubone uko ukorera Uwiteka. Uwiteka. Avuze ijambo rikomeye, aravuze ku gitero cya nyuma Amen. ngo urandinde, Mwami Yesu. Urandinde, Mwami. Urandinde, Mwami Yesu, Amen. ununganyirize Untunganyirize imigambi. imigambi. Imana igutunganyirize Haleluya, imigambi. Imana Nimba naniwe ishimwe. urugendo, Imana Uzanyibutsa izakwibutsa urukundo. urukundo. Amen. Imana izakwibutsa urukundo. Urukundo. Azavuga ngo ngwino mwana wanjye, Mwana wanjye. hasigaye Hasigaye. umwanya muto, Haleluya. ukazahozwa Ibyo ibyo byose byose. ugeze iwanjye mu ijuru. Mw'ijuru. Yesu atugirire neza. Haleluya. Imana yo mu ijuru Mana igutunganyirize imigambi. Nimba unaniwe, haleluya, haleluya, Amen. azaguterura. Na Tabita bujya yibukijwe imirimo. Yibukijwe imirimo. Haleluya. Amen. Yazuriwe n'imirimo, kubera yuko Uwiteka, haleluya, haleluya, hari Amen. ibyo yari yibutse, hari ibyo yari ibonye. Arangije Yesu Uwiteka Nyiringabo arangije aramubatura, arangije aravuga ngo: "Tabita, si igihe cyo gupfa." Tabita, si igihe cyo kugenda. Sema haleluya. Tabita, si igihe cyo gushingurwa, ahubwo ngiye kukuzura kugira ngo imirimo y'Imana ikomeze. Sema haleluya. Bishatse kuvuga iki? Imana iguhereza uburame kugira ngo hari abandi bakeneye ubufasha bwawe, hari abandi wasengera, hari abandi wafasha mu buryo busanzwe. Yesu atugirire neza, Yesu abane natwe, Imana yo mu ijuru iturwanirire. Yesu ashimwe cyane. Imana yo mu ijuru ibane natwe. Amen. Izakwibutsa urukundo. Ngwino mwana wanjye, hasigaye umwanya muto ukazahozwa ibyo byose ugeze iwanjye mu ijuru. Yesu atugirire neza, Imana ibane natwe. Tujye mu Itangiriro. Yesu atugirire neza. Mu Itangiriro 12. 12. Yesu atugirire neza. Imana yo mu ijuru igira aho yakwimura. Imana igira ibyo yakwimura. Yesu atugirire neza. Imana ikwimure ku gasozi utuyeho, abanzi bawe badashaka yuko hari icyo wakwigezaho. Imana ikwimure, nirangiza kukwimura igusohoreze umugambi. Sema haleluya. Imana yo mu ijuru hari ikindi gihugu yarangije kugutegurira, hari ikindi gihugu, hari ikindi gihugu Yesu yarangije kugutegurira kugira ngo uzagirire umugisha. Hari igihe utagirira umugisha aho utuye, ariko Yesu akakwimura. Akanyimura. Imana ishimwe cyane. Akakwimura akakujana i Musanze nangwa akakujana Kigali, ariho uzagirira iki? Umugisha. Sema haleluya. Imana yo mu ijuru iturwanirire kandi Imana ibane natwe. Twagezeyo. Yesu abane natwe. Itangiriro 12. 12. Yego. Uwiteka yohereza Aburahamu i Kanani. Umurongo. Twahera kuri uwo murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuze ngo: "Uwiteka yohereza Aburahamu i Kanani." Uwiteka ategeka Aburahamu ati: "Va mu gihugu cyanyu, usige umuryango wanyu n'inzu ya so, uje mu gihugu nzakwereka." Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Aravuze ngo kano kanya Uwiteka avuganye nawe, wewe uri kuri iyi channel. Sema haleluya. Uyu si Aburahamu, ahubwo ni wewe Yesu abwiye. Yesu ni Gasonga abwiye, ni Aline abwiye. Aravuze ngo kano kanya Aline, uhereye izi saha zo mu butete, Imana ishimwe cyane, uje mu gihugu nzakwereka. Haleluya. Ureke abanyamagambo, ureke abanyamatiku, ureke abavuga ngo natazagera, ubareke, ubatere umugongo. Nurangiza uje mu gihugu nzagira mu gihugu Yesu azanyereka. Imana yo mu ijuru ikugirire neza. Muri make Yesu, bije ya Yesu ni ngari kandi nini. Muri make aho Yesu yaguteguriye naho uzagirira umugisha, yarangije yarangije kuhategura. Muri make inzira weho ugiye kunyuramo niyo kuvuga ngo uhereye izi saha sinitaye ku magambo y'abantu, sinitaye ku byo bavuga, ahubwo nitaye ku ijambo Yesu yavuganye nanjye. Yesu atugirire neza. Ijambo Yesu yavuganye nawe, ijambo Yesu yavuganye nawe niryo rifite agaciro gusumbya amagambo bagira bavuze. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Imana yo mu ijuru iduhagarareho. Arangije ngo Uwiteka abwira Aburahamu, abwira Gasongo, abwira wewe uri kuri channel, aravuga ngo siga ibyo by'ibigirwamana bya se weho, nurangiza kubisiga uve mu busambanyi, uve mu businzi, uve muri bya bindi, nurangize Uwiteka Imana akwereka igihugu azakwereka. Yesu atugirire neza. Imana ibane natwe, Imana iturwanirire. Muri aka kanya hari ikindi gihugu, hari ayandi mahirwe Yesu aguhaye. Wewe uri kuri iyi channel, hari ikindi gihugu Yesu agiye kuguhereza. Piri ene masha. Imana yera ivuganye nawe sahizi ngizi, reka biriya byose, nurangiza kubireka uze mu gihugu Uwiteka Imana azakwereka. Imana ibane natwe. Igihugu twari turimo twari Nyiringabo avuganye nawe yuko hari igihugu kindi Yesu yarangije gutegura. Hari ikindi gihugu Yesu yarangije kugutegurira. Muri make, hari ayandi mahirwe Yesu yarangije kugira gutya kuguhereza. Muri make, hari iyindi kado Haleluya, Imana Yesu ishimwe. yarangije gusinya. Yarangije Yesu atugirire hari neza. Yesu Imana yo mu ijuru ituhagarareho, Imana yo mu ijuru idutindeho. Amen. Avuganye nawe, avuganye nanje, avuganye nawe Aline, Amen. avuganye nawe uhereye izi saha. Haleluya. Va mu bigirwamana, Uhereye izi saha. va mu bigirwamana, Haleluya. va mu bigirwamana. Imana yo mu ijuru, haleluya, ikwereka inzira ugomba Inzira. gucamo. Amen. Imana yo mu ijuru iduhagarareho. Amen. Imana yo mu ijuru ibane natwe. Imana ishimwe. Yesu avuganye nawe. Amen. Zopitaraminiwa. Haya. Nubwo muri zino minsi wabonye inzira yawe, haleluya, wabonye inzira yawe isibijwe n'abana b'abantu, Yesu we. ubona inzira yawe nyamara abantu barayitsibye, ariko Imana iravuze ngo Ariko uhereye uyu iti, munsi, Haleluya. uhereye iyi saha, Mana kuri iyi ishimwe. tariki, hari Amen. iyindi nzira Imana Hari indi iguteguriye, nzira. hari iyindi nzira Imana Imana ishimwe. iguhaye. Imana Haza kwitarama. irishimye. Hari igihe utakira mu Rwanda, Haleluya. utakirira Amerika, hari igihe utakira Amerika, utakirira i Burayi. Haleluya. Hari Imana yera Imana ishimwe. iguciriye inzira mu maso Haleluya. y'abanzi Imana ishimwe. bawe. Yesu atugirire neza. Amen. Imana ibane natwe. Amen. Imana yo mu ijuru iduhagarareho Imana kandi Imana ishimwe. idutindeho. Haleluya. Avuze ngo iki Yesu aho ngaho? Katwumva ukuntu Yesu havuze. Avuganye natwe ngo iki? Nzaguhindura ubwoko Aravuze ngo nugerayo nzaguhindura ubwoko bukomeye, bukomeye, nzaguha umugisha, nzaguhindura nzongera umugisha, izina ryawe, nzongeza n'izina uzaba ryawe, umugisha, uzaba n'umugisha, kandi nzaguha nzaguha abakwifuza Aleluya. umugisha, Imana yo mu ijuru itugirire neza. kandi uzakuvuma nzamuvuma. Imana yo mu ijuru nusakurekera. Amen. Imana yo mu ijuru iduhagarareho. Inzira Yesu agucishijemo, inzira Yesu aguhaye uhereye uyu munsi, uhereye izi saha, haleluya, haleluya. Aravuze ngo igihugu agiye kukwereka, igihugu Yesu akujanyemo Mana n'icy'amata n'ubuki, Haleluya. azaguhindura y'umugisha, Mana azaguhindura ishimwe. y'ubwoko Haleluya. bukomeye. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Nzaguhindura ubwoko bukomeye. Muri make, bakwatse agaciro, bakwatse agaciro, banyatse agaciro, ariko hari ikindi gihugu Haleluya. Imana Ikindi ikweretse gihugu. bagukeneyemo. Muri make, hari abakeneye ibiganiro byawe, hari Haleluya. abakeneye Imana ubuhanuzi bwawe, ishimwe. hari abakeneye ijambo rikuvaho. Haleluya, haleluya. Amen. Naho abandi baragupinze, abandi bavuga ngo iki, ariko uyu munsi wa none Uyu munsi. Yesu aravuze ngo nu anomeni kutarafo uhereye izi saha. Uhereye izi Yesu saha. aravuze ngo aguteruye muri bya bigirwamana, Haleluya. arangije kuguterura aravuze ngo nuhene mayi, uhereye kano kanya, Uhereye aka Imana kanya. igushakiye iyindi nzira, Imana igushakiye ikindi gihugu ugomba kujamo. Imana Haleluya, haleluya. Amen. Aravuze ngo nugerayo, Aravuze ngo ningerayo, nugerayo, weho uri kuri iyi cano, weho agasozi utuyeho, barakwanze, baragusuzuguye, muri make nta n'ijambo uhagira, ariko Yesu avuganye nawe Amen. uhereye izi saha. Uhereye izi Yesu agiye saha. kukwimura. Amen. Yesu agiye kukwimura. Amen. Namara kukwimura, nugerayo azaguhindura umugisha, azaguhindura ubwoko bugize gute? Bukomeye. Amen. Azaguhindura ubwoko bukomeye. Kandi ijambo riravuze ngo uzakwifuriza umugisha Nzamuha muri icyo umugisha. gihugu nzamuha n'umugisha, nawe nzamuha umugisha, nzamugirira neza, nzamuhezagira. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana yo mu ijuru ibane natwe. Imana Ariko ishimwe. Haleluya, haleluya. Amen. Umurongo usorejeho uravuga ngo ariko uzakuvuma, Uzakuvuma, uzakuvuma nanjye nzagira gute? Nzamuvuma. Muri make, Imana yo mu ijuru Data, Uwera wa Isirayeli, Amen. avuganye nawe kano kanya, weho uri kuri iyi cano, weho Aline, avuganye nawe ngo uzakuvuma Uzamuvuma. nzamuvuma, ahubwo Uwiteka Nyiringabo uzakwifuriza umugisha, ariko Umugisha. haleluya, uzakwifuriza Amen. umugisha Uzanyifuriza nanjye umugisha. nzamuhereza iki? Nanjye nzamuhereza umugisha. Imana yo mu ijuru ibane natwe. Amen. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Uhereye izi saha, uhereye izi minota, uhereye amasegonda, Yesu avuganye nawe, Uhereye isaha urareba. uhereye weho uri kureba kuri iyi Amen. cano, Yesu avuganye nawe ngo aje kukwimura, Aje aje kunyimura. kukwimura. Weho wari uri kubona amahirwe yawe nayo aho utuye, Imana ije kukwimura. Amen. Hari akandi gaciro Imana iguhaye, hari ubundi buryo Imana iguhaye. Imana yo mu ijuru ikwimure, nirangiza kukwimura Imana ikugirire neza, nimara kukwimura aho uzagera uzahagirira umugisha, uzaharongera mu izina rya Yesu. Imana yo mu ijuru avuganye nawe n'izi saha, Yesu avuganye nawe nuko aje kukwimura, aje kunyimura, aje kukwimura. Urorora bakica, washakisha bikanga, wahinga bakakurogera, wabyara bakakugenza, ariko Yesu avuganye nawe. Haleluya, haleluya. Hari ubutayu Yesu akuvanyemo, hari ubutayu Yesu akuvanyemo, hari ubutayu bw'ubushumeri Yesu akuvanyemo, hari ubushume, haleluya, hari ubutayu bwo kubona urubyaro Yesu akuvanyemo. Yesu aje kukwimura uhereye izi saha, Yesu aje kukwimura, Yesu akwimure mu izina rya Yesu. Ye mugabo Yesu akwimure, ye mubyeyi Yesu akwimure uhereye izi saha. Wabona ufite akazi kabi, ariko Yesu avuganye nawe nuko aje kukwimura, aje kuguhereza akandi kazi k'umugisha, aje kuguhereza ayandi mahirwe, urafata bikagenda. Yesu aje kuguhereza umugisha uhereye izi saha. Yesu avuganye nawe ngo mu burwayi bwawe Yesu arakwimuye, aguhaye ubuzima uhereye izi saha. Avuganye nawe ngo weho urwaye umugongo, weho urwaye umutwe, weho urwaye mu nda, weho wabuze urubyaro, Yesu arakwimuye, akira ubuzima, akira kubaho, akira kugubwa neza. Niko Imana ivuganye nawe uhereye izi saha. Gubwa neza kuko uri kumwe n'Imana, gubwa neza kuko uri kumwe n'Ishobora byose. Yesu atugirire neza, Imana ibane natwe, Imana iduhagarareho. Nshimye Imana Data yuko ivuganye natwe, yuko igiye kutwimura uhereye izi saha, uhereye izi minota. Tugiye gusenga Imana, Imana yo mu ijuru ikwimure uhereye kano kanya. Yesu akugirire neza. Mana yacu uri mwiza, ingoma yawe ni iy'amahoro mu izina rya Yesu. Imura ababyeyi bari hano kuri iyi cano, imura abakobwa, imura abagabo, imura abasore mu izina rya Yesu. Abashumeri wimure, ubahereze akazi, ubagirire neza, ubahagarareho kuko ushoboye byose. Mana turagushimye yuko ugize neza, uzakurikirana iyi cano yose, uzamwimure mu izina rya Yesu. Urakoze mu izina rya Yesu, amen. Haleluya.